hano hantu, uri uwa mbere muri iki gicaniro, uri uwa mbere muri iki giterane. Uratubwira ngo nituzuke twongere turabagirane, kuko kurabagirana kwacu ariko kuri bukurura amahanga, kugakurura abami, kugakurura ibyo watugeneye n'ibyo tuvugaho. Uwiteka Imana ikomeye, reka imbaraga zawe zimanuke hano hantu uyu mugoroba. Utari ukishoboye umwongeremo imbaraga, utari ukibashije umwongeremo imbaraga. Ijambo ryawe ryambwiye ngo umukiranutsi wawe nubwo yatembagara karindwi wakongera ukamubyutsa, yakongera akamuzuka. Muri aba basore n'inkumi habikiwemo imirimo yawe itangaje, habikiwemo impano zawe zitangaje. Muri aba bagore n'abagabo habikiwemo amahishurirwa n'amayerekwa akomeye n'imirimo itaravuka myinshi tutaramenya. Suka imbaraga zawe kugira ngo bahagurutswe, kugira ngo babyuke, maze kurabagirana wabageneye Mwami babashe kuguhagararamo. Iki gihugu kirabakeneye, amahanga arabakeneye, abakeneye bahagaze mu buryo bwose, bahagaze ku misozi yose bagaragaza ubwiza bwawe n'icyubahiro cyawe Mwami. Ibonera ingabo hagati muri twebwe, ibonera ingabo ugiye gusukira kurabagirana, ingabo zitazagutenguha, ingabo zitazabivamo, ingabo zitazasidishwa n'amafaranga n'icyubahiro, ingabo zitazananirwa gusenga, ingabo zizakomeza zigashyira amavi hasi ari ntacyo zibuze, zitunze zitunganiwe ariko zikeneye ubusabane nawe. Hagurutse izo ngabo, hagurutse abasore n'inkumi bakuririmbira ibimuga bigahaguruka, bakuririmbira icyubahiro cyawe kikuzura ahantu, bambika imbaraga. Suka uwo kurabagirana Mwami dutegereje, suka izo mbaraga dutegereje, turazishaka, turazifuza Mwami. Ntiwaduteranyirije ubusa, iki giterane ugifitiye impamvu, ugifitiye umugambi. Hahaguruka imbaraga zinyeganyeza kano karere, zinyeganyeza kino gihugu, zihagurutsa abera hirya no hino, maze umurimo wawe ukamera nk'uko ushaka, udafite inenge, udafite umugayo, udakozwe n'isoni, ahubwo wambaye ubwiza no kurabagirana. Urakoze Uwiteka Mana Nyiringabo. Reka Uwiteka mukunzi mwiza umanukire mu ijambo ryawe, utanga imbaraga zo guhurwa icyaha n'igisa nacyo. Reka buri muntu wese wateranye hano hantu uyu mugoroba Mwami, imbaraga zongere zimumanukire, ibiganza